PACIS TV rero turi ku butaka butagatifu aha turi murabona turi inyuma y'ingoro cyangwa se imbere y'ingoro inyuma hari ingoro yubakiwe kubera umubyeyi Bikira Mariya tugana ku musozo rero twagize amahirwe yo kwakira umwe muri babakobwa batatu babonekerwaga ni Alphonsina Mukamazimpaka tukaba rero tugiye kuganira kugira ngo tugana ku musozo adufashe kuzirikana kuri uyu munsi umubyeyi nyina wa Jambo yadusuye hano ikibeho tukaba rero tunakomeza kubashimira mwe mwese mukomeje kudukurikira kuri PACIS TV PACIS yimuriye studio zayo hano ikibeho tubahaye ikaze twishimiye kubana namwe muri aka kanya muri studio za PACIS TV tukaba rero muri aka kanya tugiye gukomeza tuganira namwe ariko tunasoza nyine aka kanya twari twageneye hano kugira ngo gahunda zikomeze gukomeza twagira ngo rero mutubwire ibyishimo mufite nyuma y'imyaka 40 umubyeyi Bikira Mariya adusuye hano ikibeho umubyeyi Bikira Mariya atuzaniye ubutumwa bwo guhinduka mufite ibyishimo bingana iki nikoze nitwa Anataliya Mukamazimpaka aba hano ku ngoro ya Bikira Mariya nyina wa Jambo kuri uyu munsi rero bahi mukuru turi mu birori by'imyaka 40 Bikira Mariya abonekeye hano ikibeho kuko yaje ku itariki 28/11 1981 ubu ni 28/11 2021 turashimira Imana n'umubyeyi Bikira Mariya nyina wa Jambo adusuye hano ikibeho kuko yatugaragarije urukundo rukomeye ruhebuje mu gihugu cyacu Rwanda atuzaniye ubutumwa bugenewe isi yose twagira ngo mutugereranyirize rero kibeho muri 81 umubyeyi Bikira Mariya adusura umubyeyi Bikira Mariya abaha ubutumwa kugira ngo bugere ku banyarwanda ubutumwa bugere ku isi n'uyu munsi yashize imyaka 40 ese murabona kibeho imeze ite murabona abakristo bayigana bahagaze gute mukurikije ndetse na bwa butumwa umubyeyi Bikira Mariya agarukagaho bwo guhinduka kwicuza gusenga nta buryarya n'ubundi bwinshi bwagiye bugarukwaho birumvikana mu ntangiriro samabonekerwa 1981 yatubonekeye twiga hano muri college icyo gihe rero abantu bake mu ishuri abanyeshuri nitwe twabimenye ariko bikomeza uko amezi yagiye akurikirana jyewe yanyiyeretse ku itariki 12/2 1982 akomeza kugenda tubonekera gena Alphonsine yari yeretse ubwa mbere kugeza kuri 2/3/1982 ubwo twari tubaye batatu muri Kiliziya Gatolika ngo nawe aramwiyereka yakomeje rero tubonekera aho twararaga nyuma akajya tubonekera hanze yaduhaye itariki ukwezi n'isaha azaziraho abantu bagiye bayimenya birenga imbibi z'u Rwanda bigera mu bihugu duturanye ndetse no mu mahanga imyaka yabaye 8 urumva byagendaga bizamuka neza nyuma rero murabona ko ubu ngubu imyaka ibaye 40 urumva twagiye tugera kuri byinshi mu by'ukwemera kandi iterambere byose ukabona kibeho iragendwa abantu ni benshi kandi ni byiza hagiye habamo n'ingorane kandi kuko muri genocide nabwo habaye ikibazo gikomeye urumva twafushije abantu benshi haba ubwicanyi bw'indengakamere mu gihugu abantu barahungabana abantu barapfa handi baratatana haba ibibazo ariko nyuma Imana irongera
iraduhuza n'umubyeyi Bikira Maria arongera araduhuza kugeza n'ubu ngubu. Nyuma rero murabona no muri iyi minsi habaye korona, icyorezo cya korona nacyo cyahungabanyije ubuzima bw'abantu. Urabona nk'uyu munsi ntabwo ari ukubyabaga bimeze kuri itariki ya 28, abantu bagari benshi cyane bisanzuye bishimye, ariko murabona uko tungana, ntabwo twari benshi, ariko byose ababonetse bahagarariye abandi. Kandi ubutumwa bw'umubyeyi Bikira Maria ntabwo busaza, igihe cyose ahora dusaba kuzirikana kandi tukabumenyesha abantu bose. Turashimira umubyeyi nyina wa Jambo waduseye hano Kibeho, twizera ko n'iki cyorezo azakidukiza. Icyo dusaba ni ugusenga cyane tubikuye ku mutima nta buryarya, tugahinduka tukareka imyitwarire mibi n'ibikorwa bibi, ahubwo tukagira urukundo kuri bose. Nagiraga ngo nubwo mwarimu bikomojeho, mugaruke ku butumwa bw'ingenzi umubyeyi Bikira Maria yagiye ababwira uko muri abakobwa batatu, Marie Claire, Anataliya ndetse namwe Alphonsine, namwe ni ubuhe butumwa mwumva mushaka gusangiza abakristu badukurikiye, abanyarwanda muri rusange? Kubera ko PACIS TV ntago igarukira ku mbibi z'u Rwanda, igera no hanze y'u Rwanda, hari benshi rero badukurikiye muri aka kanya ariko badashobora gusobanura, ni ubuhe butumwa mwakomeje kugaruka, ni ubuhe butumwa umubyeyi nyina wa Jambo yaduhaye kugira ngo tubugire ubwacu ubwo turi gutangira umwaka wa liturujiya, dutangire dufite ingamba nshya zo kugira ngo ubwo butumwa umubyeyi Bikira Maria yadushakagaho tubugire ubwacu, bityo dufatanye nawe gukiza isi. Ubwo murakoze cyane. Bikira Maria tubwiye ubutumwa bwinshi, yaduhaye ingingo nyinshi z'ubutumwa kuko yatubonekeye mu myaka 8 kandi kenshi. Ubwo rero ingingo muri makeya, kuko kubivuga byamara igihe kirekire ndetse n'imyaka myinshi umuntu abisubira abivuga bitarangira vuba, nagerageza gushyira mu ngingo cyane cyane kugira urukundo rw'ukuri, tugakunda Imana by'ukuri n'umutima wacu wose, tukayegukira tukayisenga nta buryarya. Bikira Maria bidusabye rwose ko tugomba gukunda Imana cyane, tukubaha amategeko y'Imana kandi tukicuza, tukareka ubugome mu mitima, tukagendera kure ikibi tugakora icyiza. Kandi Bikira Maria dusabye kumukunda, tukamwiyambaza, tukamwubaha, kuko inshuro nyinshi yaratubwiraga ati bana banjye ndabakunda cyane, ndabakunda, ese ko mbakunda mwe murankunda? Adusaba rero kumukunda no kumwiyambaza. Ikindi Bikira Maria dusaba ni ukugira urukundo rwa kivandimwe, tukadangwa n'ibikorwa byo kwibabaza, byo kwihana no kwigomwa, tugafashanya mu bikorwa by'impuhwe n'urukundo, byose tukabikora mu rukundo rw'ukuri ruzira uburyarya. Bikira Maria icyo adusaba ni ugukomeza gusenga tutarambirwa kandi nta buryarya, tugahindura imitima, tukabana kivandimwe mu rukundo, tugasabirana kugira ngo dukizanye ari abantu bakiri kuri iyi si ndetse n'abayivuyeho, tugakomeza kubasabira rose mu purgatori. Murakoze cyane, umunsi mwiza, mukomeze kudusabira. Reka rero dushimire cyane mwe mwese mwakomeje kudukurikira muri gahunda za PACIS TV, tukaba tugira ngo tugane ku musozo.